asase vuba ngo ni nyanzara kandi shaba mukuru uretse yaka mfite ibiro bingahe wowe ushobora gupima 65 na bitanu akira hano ku munsi mukuru fata aho ngaho kugira ngo ture neza n'usanzwe birimo birahura neza kuraho urutoki ngo umuntu uhuze ibiro agasaba ibiro birahuze shira ibyo shiraho kumbye ibiro ntago ari byo bitera kabari yego ushobora kupima ibiro 80 ariko washyiramo igahitigo yenga komeza amasaha 3 kandi wowe ukora 2 umutuno 3 oya yo na ruhaza ngiye na nwe iki gitera mbaraga akazi ko ngakora bivuze ngo yahuze ibyo byabwenge bakobwa bakumvisha bagutinye yewe mubwire ngo babyumvisha kafata kuturu iyo na nwe icu umukobwa ndamuvanga abakobwa rero bakumvisha bagutinye iyo naraye intsinzi ubundi gituba kivura hangufu iki gituba ni deseri nkibara mu mbuto ngiye ko naraye intsinzi mba cyuko nk'agasekuru kamaze amezi wavuze ngo iki gashino kanyu ni deseri wavuze ngo iki wavuze ngo mvuge ibiki bona gasongera gutuka wavuze ngo mvuge ibiki uri kuni gare wavuze ngo mvuge ibiki bana baramwabantu wavuze ngo mvuge ibiki yakuni kandi avuze ngo ni deseri aravuze ngo ni deseri yavuze ko mvuge ibiki ngibishego yavuze ko mvuge ibiki ibintu by'ibishitani icyo uvuze gashoro kanyu bya bimucitse ntabwo nzungi kere nyoko we wambobo nase Aisha we urakora iki kugira ngo ibiro byawe byiyongere ubonye dufite ibiro tuturo dukitore dore dore undebere nase ibyo bintu nibyo biri bwongere ibiro aya kinyo wagatuma buri zizi ngo kwa kundi kubomeze mbega abantu banjye mfite ahangaha mwuka byaramwe ndakubwiye ngo isi igeze ahari idimuka ubu yaka yashobora isha muhe iyo nkere mwana muhe sha iyo nkere n'ubundi nta Shawe petit frère, wowe ni wana wana wangira gusara gashino kanye ngo yivugishwa ngo ngushe kumana. Gane se nani wakubwiye nzakubita ingumi y'izuba. Umva rero nkubwiye. Gutyo bita bihurira. Ibyo kumbura ngo gashino kama gakina n'umusato wanyu. Toka. Dakura. Cyangwa asti vide sha. Banze ni karage gato kidogo. Ngo yakubita rutambi wamubonye. Ngo ngo yakubita rutambi. Yes, ni Aisha wacu twatuma turaganira nawe rero ibiganiro byacu cyacu. Mukaga tugiye kubahereza show y'umwaka twaje kwipima kugira ngo twaje kumenya ibiro dufite. Ciao ciao.